Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'urunana. Uyu ni wa mwanya wanyu rwose tubahereza kugira ngo tubereke abantu mutari musanzwe muzi ndetse tubabwire byinshi ku buzima bwabo. Kuri uyu munsi rero nemeye kuzana uwitwa Mutesi, ngiye kubabwira byinshi kuri uyu Mutesi. Ugiye kumenya ese nuwahe, yavukiye he, amazina ye nyakuri ninde, afite imyaka ingahe, yize ibiki, ubundi akora iki mu buzima busanzwe. Ndagira ngo rero ibyo byose kugira ngo ube wabikurikira nuko ugomba kumpa umwanya wawe mutoya tugiye kuba twamarana hano. Ubundi nkibutsa abantu bageze hano bwa mbere kugira ngo bakande subscribe kugira ngo n'ibindi byose bijye bihita bikugiraho. Icya mbere ni ugukora subscribe, ubundi ugakanda no kuzogera wamara kuyifungura rwose tukabana neza. Wakumva iyi video ikunyuze rwose ukaba washiraho icyo bita like cyangwa se ukaba watera na comment, nabyo biremewe. Nanone kandi nongeye gusuhuza abantu batwumva muri ahantu hatandukanye, ubwo ndavuga mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, kugira ngo mbahe ikaze mu iki kiganiro. Mutesi rero, Mutesi yinjiye mu kinamico urunana ni nyuma y'uko uwakinaga role yitwa Konsesa yari amaze gupfa, akaba mukuru we mu muryango nyine, kwakunda abantu baba bavukana ku babyeyi babiri bamwita Konsesa. Ubwo rero uwo nguwo niwe waje ukurikirwa na Mutesi, dore ko Mutesi asa n'uwamusimbuye kubera ko uyu nguyu abantu bakurikiranye urunana bwa mbere yakinaga yitwa Konsesa aza no gupfa. Rero turetse ibyo ngibyo, amazina ye nyakuri Mutesi bamwita Umugwaneza Diane. Yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunane, akaba afite imyaka 27. Nanone uyu nguyu yavukiye Kicukiro, ubwo ni Kigali. Nanone kandi afite amashuri yize primaire yayize ku kigo bita Emera Protesta, segonderi yayize Rwamagana mu kigo bita EPG Musha rwose niho yayize. Nanone kandi yize superieri, icyo bita superiori rwose murabyumva, yize mege muri segisiyo, yize mege n'imibare, ekonomi ndetse na geography ku bantu mu byumva. Nanone kandi uyu Mutesi afite ababyeyi babiri, ubwo ni papa we na nyina, akaba avuka mu muryango w'abana batatu. Ubwo Mutesi we akaba uwa kabiri mu muryango w'abana batatu. Ikindi kintu wamenya kuri uyu nguyu Mutesi nuko mbere y'uko yinjira mu runana hari ibyabaje, gusa wakwibaza ngo ibyo bintu ni ibiki. Mutesi rero kubera ko yari afite uwo mukuru we n'ubundi uwo usanzwe ukina mu runana bamwitaga Konsesa nk'uko nahereye kare mbibabwira. Rero Mutesi yaje gukunda urunana cyane, bigeze aho aza kubimuganiriza, arangije amukinira agapublicité, ni ukuvuga ngo ni agasampo yamuhaye nyine. Agapublicité murabyumva abantu babizi, murabyumva. Agasampo ni ukuvuga ngo yakoze agasene gatoya, yakinye agasene gatoya, bigeze aho babona ko nyine ashoboye, bahita bamwemerera kuba nawe yakwinjira mu runana. Abantu benshi rero Mutesi bamumenye mu rukundo rwe na Petero. Iyo uvuze Mutesi ntabwo abantu basiga Petero, kubera ko ni umwe mu bantu rwose bamamaranye. Ni ukuvuga ngo bakoze byinshi by'amafuti byigishije abantu benshi, niyo mpamvu Mutesi yaje kuba icyamamare ndetse akamamarana na Petero, ku buryo ukivuga Petero umuntu ahita yumva Mutesi, wavuga Mutesi umuntu agahita yumva Petero. Nanone kandi rero ndagira ngo niba hari umuntu waba ushaka kumenya undi muntu uwo mu runana abe yasiga comment. Ese waba ushaka kumenya ubuzima bwa Agnes, waba ushaka kumenya ubuzima bwa Chris, waba ushaka kumureba mu mafoto,
undi muntu wese waba ushaka kureba, waba wifuza ko twakubwiraho byinshi ku buzima bwe, ibyo byose rwose turabibemereye. Ni ugutanga ibitekerezo, ubundi ibyo bitekerezo nkazabinyuramo nkabahereza uwo mwifuje. Nge twabanye nitwa The Brown, tuzongere dusubire. Mbere na mbere nshimiye abantu mwakoze subscribe hano, mukibuka gukanda ku nzogera. Nshimiye abakoze like, nshimiye abatanze comment zabo, ndashimira cyane byimazeyo. Umuntu urasiga comment ivuga ko twamubwira undi muntu. Tuzongere dusubire rero. Nimenya gukunda mu runana nicyo kiganiro. Ikiganiro kizakomeza kugeza igihe abakinnyi bose b'urunana tuzabavuga tukabarangiza. Icyo usabwa nta kindi rero ni ukujya ubana nanjye mu kiganiro, nkagutegurira byinshi ku mukinnyi w'urunana, maze tukajya tubana. Amahoro y'Imana abane namwe rero. Tuzongere dusubire mu kindi kiganiro nk'iki. Nimenya abo ukunda mu runana, ubuzima bwabo ndetse n'uburyo babayeho, bize iki, ni bande, ubundi bakora iki mu buzima busanzwe. Tuzongere dusubire rero. Nitwa The Brown, Imana ibarinde.